Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza ni bari bwa mbere uje kuri cyano mbagezaho ibiganiro byuba ku rukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero tabaye umwe mu bantu badukurikirana uyu munsi ndagira ngo nsuhuze Kazizi William nizere yuko umeze neza warakoze cyane gusiga comment niba wifuza nawe yuko nagusuhuza muri video y'ubutaha wibuke unsigire comment aho hasi muri video kugira ngo nzagusuhuze ubutaha uyu munsi rero ndagira ngo mbahereze ibintu 10 bituma ingo nyinshi zitandukana muri iyi minsi iyi video rero ishobora kuba ikureba wowe musore uri kureba iyi video kuko inzira yose igera I Roma umunsi umwe uzaba umugabo wowe mukobwa nawe irakureba wowe mutware ndetse nawe mugore niba uri kureba iyi video kano kanya hari byinshi urayigiramo niba hari ibintu ndaza kubereka ahangaha ni bimwe mu bintu bishobora kuba intandaro zituma ingo nyinshi zitandukana so kano kanya niba ubona ko ufite ibibazo runaka ibyo ari byose ni umwanya wo kugira ngo umenye ibi bintu ubyirinde kugira ngo urugo rwawe rukomere cyangwa se wirinde amakimbirane ya hato na hatoya ukurikiranye ibi bintu uko ari 10 ikintu cya mbere nuko akenshi iyo maje gushaka ukagira urugo hari igihe wibagiza stati ushobora kuba ufite akukanya ukumva yuko ubuzima warubayemo bugagikobwa cyangwa se gisore wabugumyamo sibyo so kuvuga yuko kano kanya ugiye gutana n'ibintu ushobora kuba wakundaga gukora cyangwa se abo wagendanaga nabo ariko n'ukumenya uburyo umanaginga igihe kugira ngo uwo muntu winjiye mu buzima bwawe mu byukuri n'umuburire umwanya kuko mu gihe muburi umwanya cyangwa se mu gihe inshingano z'urwo rugo cyangwa se uwo mukobwa uwo mugore cyangwa se umudamu ufite kano kanya umugabo utamuboneye uburyo umufata ni bimwe mu bintu nakubwira yuko bituma ingo nyinshi zisenyuka twafata urugero ahangaha umaje gushaka mu byukuri mbere yuko mushakana ushobora kuba wari umuntu ukunda gusohoka hanze cyane mu ma boîte de nuit kuri ubu ngubu urabona yuko bitangiye kuzana ibibazo mu rugo ariko kugira ngo ufesinge cya kibazo kugira ngo ugikemure aho kugira ngo mubane neza mu rugo ahubwo urihutira kugira ngo ujye muri kakabari ugende muri za boîte de nuit ugende muri bya bintu byose ubona yuko bikutuma usa nkaho utuje ariko nyamara hari ibintu byinshi cyane birimo birazamba mukuba rero utitandukanyije na stati iyo wari ufite mbere ukaba uyizanye mu rugo ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma urugo rusenyuka vuba na bwangu so ni ukumenya yuko iyo uvuze I do nuko hari inshingano nyinshi ugomba gufata kandi mu by'ukuri zatuma urugo rwawe rumera neza ukamenya umwanya w'urugo ndetse n'umwanya wo kujya kwidagadura cyangwa se kumenya ibyo ugomba kuba wakora byose hanze ntutahe saa saba z'ijoro cyangwa se saa munani z'ijoro mu by'ukuri ukibageza wa muntu wasize mu rugo cyangwa se izindi nshingano ushobora kuba wakagombye kuba uri gukora ayo masaha ya icyo ni ikintu cya mbere rero nakubwira yuko gishobora gutuma urugo rusenyuka ikindi kintu cya kabiri ahangaha ni uko mu kuba utarashishoje neza mu guhitamo uwo muntu ukagendera mu marangamutima nacyo ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma urugo rutaramba cyangwa se udakomezanya n'uwo muntu so ni byiza mu gihe ugiye gushaka umuntu ntumushake bitewe n'amarangamutima ni mwiza ni igitangaza umusore uhagaze neza cyane umusore utuye muri state ni cyangwa se utuye muri Amerika reka mfe kujyayo mu by'ukuri ukagendera mu marangamutima ariko utitaye kumenya uwo muntu ni muntu ki mu buzima bwawe so icyo rero ni kimwe nacyo mu gituma ingo nyinshi zisenyuka mu by'ukuri wakagombye kwirinda mu gihe ugiye guhitamo umuntu hitamo mu by'ukuri bivuye ku mutima bidatewe n'amarangamutima ayo ari yo yose amafaranga aho atuye ubwoko cyangwa se ikintu icyo ari cyo cyose yaba afite mu by'ukuri wumva yuko ari cyo kigukuruye cyane kuruta urukundo so urukundo ni rwo ruza
icyambere ibindi byose bikaza nyuma. Icyo rero ni ikintu cyakabiri ukwiye kwirinda. Ushobora kuba mwaratangiye neza muganira, ushobora kuba waramumenyereje yuko mu by'ukuri muba in touch cyane, ariko kuri ubu ngubu urabona yuko umwanya wawe mu by'ukuri urimo urawumwima. Iki nacyo ni kimwe mu bintu nakubwira yuko 0 to 100 bituma urukundo rwanyu ruyonga ako kanya. Mu gihe wimye umwanya mugenzi wawe, mu gihe ubaye okipe cyane n'ibintu birimo birahitahita, uri kuri social media cyane, wibagije yuko hari umuntu uri aho ngaho cyangwa se ari kure yawe murimo muraganira kano kanya, wamwimye wa mwanya wawe. So mu gihe wawumwimye rero, nacyo ni intandaro yo gutuma urukundo rwanyu ruhita ruyonga ako kanya. Ikintu ahangaha cya kane ni uko iyo uhorana ikintu cy'intonganya kenshi gashoboka, ni kimwe mu bintu nabyo bituma urukundo rwanyu rutaramba. So ni byiza nabyo ko wabyirinda mu kuba wahora uzana drama cyane mu rukundo rwanyu cyangwa se ya mutongana umunsi ku wundi. Icyo nacyo ni ikintu ugomba kugendera kure kugira ngo urukundo rwanyu rukure umunsi ku wundi. Ikindi kintu ahangaha cya gatanu gituma urukundo mu by'ukuri ruzima ako kanya, nuko ushobora kuba uganira n'umuntu ariko uko wamwitegaga siko umubonye. Iki ni ikintu usanga akenshi iyo uri umukobwa cyangwa se ukiri umusore, hari utugeso tumwe na tumwe mu by'ukuri ubika udashaka kugira ngo werekane rugikubita, ariko wamara kuba uri kumwe nawe mu by'ukuri ugasanga niho bya bintu bitangiye kwigaragaza. So ni byiza yuko wigaragaza ukuri mbere yuko ubana n'umuntu kugira ngo amenye niba ibyo bintu ashaka kuba yabisiporta. So ingeso ni kimwe mu bintu nabyo usanga umuntu akumenyeho kandi akakubonaho akumva yuko atabisiporta, kuko mu minsi yose mwabanaga nawe wagerageje guhisha icyo kintu ariko kikagaragara mu by'ukuri mwarangije kubana. So icyo nacyo rero ni intandaro ituma abantu bahita batandukana. Iyo uzi neza yuko uca inyuma mugenzi wawe mu by'ukuri, si ikintu kibayeho rimwe cyangwa se kabiri cyangwa se gatatu, ni kimwe mu bintu nakubwira yuko gituma urukundo rwanyu ruhita rurangirira aho ngaho, kuko nta muntu ushobora kwihangana kubona abana n'umuntu mu by'ukuri ubona yuko utamuhaye ako gaciro. Kuba uvanga imyuka niko nabyita, ukajya hano ukavanamo uwo mwuka, ukajya hari ukazana uwundi mwuka, you know, so ugasanga uramuvanze ubuzima bwe bwose ubigize miserable. So ni kimwe mu bintu nabyo nakubwira yuko iyo ucana inyuma niyo wasaba imbabazi uyu munsi akakubabarira ejo ukabisubiramo, ni bimwe mu bintu umuntu adashobora kwihanganira bituma ava muri urwo rukundo vuba na bwangu. So iyo ngeso rero nago ari nziza, ifoke uhitamo umuntu umwe kandi ukamenya uti na kahe gaciro ngomba kwiha kugira ngo mu by'ukuri uyu muntu ndi kumwe nawe abinyubahire nabyo. Nuko ugomba kumenya uti nahisemo umwe kandi niwe nzagumana nawe. Iyo wamaje gushaka nabyo mu bintu bituma ingo nyinshi zitandukana hirya no hino, mu kuba utamenya kwiyitaho uko wari uri mbere, kuri ubu ngubu urabona ko ibintu byahindutse. Niba uri wa mudamu cyangwa se umusore kuri ubu ngubu, umugabo kuri ubu ngubu, uko wari uri mbere ibintu biri guhinduka. Mbere wari wa muntu uzi kwiyitaho, uzi kwambara neza, uzi kwisokoza neza, uzi kwitera parfait kuko urahura n'umukunzi wawe. Kuri ubu ngubu wicara mu gikwembe mu mabere umunsi wose, ntago usasa igitanda, ntago ukora buri kintu cyose, wumva yuko ibintu byose biri aleze, biri aho ngaho yuko, you know, yarankunze yanshyize mu mago, ibintu byararangiye. Burya niba hari ikintu yakubonyeho ku munsi wa mbere, ni uko yifuza ko icyo kintu kigenda kigaruka umunsi ku wundi. So ni byiza yuko wiyitaho ukamenya yuko utagomba kwirekura kugira ngo wibone hasi. Birashoboka yuko wabyaye kano kanya responsibilities ziba nyinshi cyane. Birashoboka yuko wabonye akazi kenshi nyakubahwa ikaza, ariko wibuke yuko attraction ni ikintu gihoraho buri munsi buri munsi. Uburyo nakubonye ndashaka kugira ngo ngumye nkubona muri ubwo buryo. So ni byiza yuko wiyitaho, ukora siporo, ukora buri kintu cyose kugira ngo attraction
yanyu ntigo ntizime igumye iriho umunsi kuwundi niba ukeneye ababigufashamo hari abantu benshi ama video menshi kuri YouTube ukora ama sport kugira ngo ubone uko ibintu byahinduka niba ari kuba wa cleaning inzu hari ama video menshi ugomba kureba uburyo wa cleaninga kugira ngo urugo rwawe ruse neza niba ari uguteka ewana ntuhore uri hanze kugura ibiryo umunsi kuwundi ukamenya uburyo ugomba guteka kugira ngo usane umuryango wawe ya icyo rero ni ikindi kintu nakubyira ikintu cy'umunani ahanga ni uburyo ukoresha amafaranga amafaranga ni kimwe nakubyira yuko namba ya mbere ituma urugo rusenyuka 0 minute sibyo mu gihe utamenye kujera amafaranga y'urugo ni kimwe mu bintu bizana intonganya guys dushobora kuba nagufashe una chatinga n'umuntu ya emwa ariko ikibazo cy'amafaranga cyaza kwa kuba nagufashe uri gucatinga n'umuntu na cya kibazo cy'amafaranga ukabona kibaye noneho intera ndende cyane so amafaranga rero nacyo ni kintu gituma urugo rusenyu gushaka kuba uri umuntu spendinga cyane ntumenye gusavinga ushaka kuba uri umuntu nabwo uri gashuhe iri zina mwaba murizi gashuhe gashuwe ya muri za publicite zitambuka kuri radio sinzi niba zigitambuka ubu ngubu ni umuntu ukunda kuba yikururira utuntu cyane so kuba uri gashuhe nabwo ntushake kugira ngo usaranganye cyangwa se ukemura ibibazo bimwe na bimwe mu rugo ukabona yuko ibintu byose urigundiriye nacyo ni kimwe mu bintu bitera ibibazo mu rugo umudamu arashaka kugira ngo uhindure amarido umudamu arashaka kugira uhindure intebe ariko ntabyo ukoze kuko wumva yuko utagomba guspending amafaranga for nothing ariko mu gihe ubona yuko bikuye kandi bikenewe yuko biba ibyo bintu ugomba kubikoraho kuko akenshi mu gihe utabikoze bizana ikibazo mu rugo rwanyu ya ikindi ahangaha nacyo mu mafaranga akenshi iyo umuntu amaje gushaka usanga hazaho ibintu bya responsibility nyinshi ukabona bazanye bashiki bawe mu rugo bazanye banyogo kuri mu rugo bazanye ibintu byinshi baguhaya abana ugomba kurihira minervare so mu gihe nabyo utabiganiriyeho n'umutware cyangwa se n'umudamu wawe kugira ngo mubone uburyo mwasaranganya imitungo yo mu rugo no gufasha abandi ukumva yuko wabikemura kuko wumva yuko bigomba kuba byabaho ariko utagishije inama mugenzi wawe icyo nacyo ni ikintu nakubwira yuko gisenya urugo ni byiza yuko habaho management yo gukoresha amafaranga mu buryo buzima kandi mwembi muri clear kuri ubwo buryo ntuhishe amafaranga mugenzi wawe cyangwa se ntumuhishe imitungo waba ufite runaka kuko byose biza muri ya cya kibazo cy'uko byazana ibibazo mu rugo kubera amafaranga ya ikindi kintu ahangaha cya cyenda nuko ushobora kuba uri addicted ku kintu runaka iyo mvuze kuba addicted ushobora kuba watekereza urumogi ushobora kuba watekereza za porno ushobora kuba watekereza ibintu runaka burya kuba addicted ntago bivuze gusa ibyo bintu kuko hari ibindi bintu byinshi cyane ushobora kuba uri addicted kuri byo kandi bishobora uzambye urukundo rwanyu akukanya rukayonga ushobora kuba uri addicted kuba wareba amapono ushobora kuba uri addicted kuba wakina urusimbi you know ushobora kuba uri addicted kuba waca inyuma mugenzi wawe so icyo ni ikintu nacyo nakubwira kiri muri part yo gutuma ingo zisenyuka cyane iyo icyo kintu kigenda kigaruka kenshi kandi uwo muri kumwe nawe ari kukubwira kenshi ati iki kintu ntabwo kimeze neza reka tukireke reka tugihindure reka dukore ibi n'ibi ariko ukumva yuko wowe kuko kikunezeza mu buryo ubu n'ubu ukumva ko wagikomeza so icyo rero nacyo si ikintu cyiza ugomba kwirinda kuba addicted ku kintu uzi neza yuko kizana ihungabanya muri uwo muryango wanyu kuko iyo ufite ikintu cyo kuba uri addicted kuri cyo bigutera kuba ubeshya ikindi bigatuma utagacira imbere y'uwo muntu bigatuma uwo muntu atakugirira icyizere ya kubera ako kabazo gatoya wari ufite kandi wakagombye gukemura kugira ngo urukundo rwanyu rukomeze ushobora kuba unywa inzoga cyane you know kuzireka byarakunaniye so, ni ikintu ugomba gukontrola mu by'ukuri ikintu cya nyuma ahangaha gituma ingo nyinshi zitandukana nuko
ushobora kuba wagabanyije cyangwa se utitaye tena kuba wakora imibonano mpuzabitsina nk'uko byari bimeze. Ndashaka kugira ngo wicare usubize amaso inyuma utekereze igihe wari umukobwa cyangwa se uri umusore, uburyo wumvaga yuko naho mwahurira cyangwa se aho bya bafatira hari wo wose, urugero muri abafiance, you know, mukabikora, you know. Kuri ubu ngubu urabona yuko ibintu byose byagabanyutse. Mu kuba byagabanyutse rero ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma urugo rwanyu ruzamo ibibazo byinshi cyane. So uburyo watangiye menya neza yuko ariko bigomba kuba byakomeza umunsi ku wundi kugira ngo mu by'ukuri igikorwa cy'urukundo rwanyu gikure umunsi ku wundi. Ibi byonyine ntago bihagije, sibyo, kuko iki gikorwa ntago gishobora gukorwa hatabanje bimwe mu bintu bituma ugera kuri iyi ngingo. Ese wanganirije gute umunsi wose kugira ngo nze kuba nakwitegura kugira ngo icyo gikorwa kijye mu nzira? Ese wanyitayeho gute? Ese wamfashije ibi bintu runaka? Ese bimeze gute mu rugo rwanyu? You know, ntago urapfa kuva ku kazi gusa ngo wikubite mu rugo uzi neza yuko ntago wigeze unavuze uti wiriwe cyangwa umeze gute. Ntago uraza gusa uhita uhitira uti ku meza ndetse reka tujye kuryama utabanje no kubaza uti ese abana bize cyangwa ibintu bimeze gute. So ni byiza yuko mu by'ukuri ufata umwanya uhagije wo kuba wategura mugenzi wawe umunsi wose, mu gutaha ukamufasha mu kuba wakora uturimo two mu rugo, kumuha massage mu bitugu, ibirenge, you know, mu kuba wamuririmbira, mu kuba wamutegura mu nzira zishoboka zose kugira ngo mu by'ukuri mu bitekerezo bye yumve yuko ari tayari. Aho ngaho niho igikorwa kigenda neza, kuko abenshi baranyandikira bambwira ati ni kuki bihinduka umunsi ku wundi, ariko njyewe ntekereza yuko ikibitera byose ni uburyo ushobora kuba utegura umuntu, se n'uruhe ruhare ushobora kuba warugizemo mu kugira ngo igikorwa kize kugenda neza. Ndumva ari ibyo bintu 17 afitiye bishobora kuba byatuma utandukana n'umugore wawe cyangwa se umugabo wawe, bitewe n'uko ibi bintu uko nabivuze bitagenze neza. So nubi fixinga urugo rwawe ruzagenda neza 100%. Ni ikintu nkwijeje kandi nta gatotsi na gatoya gashobora kuba kazamo. Wowe musore nawe mukobwa, ntago mugiye gukora ibi bintu kano kanya, kuko akenshi usanga ari iby'urugo, ariko ni byiza yuko wabitega amatwi kuko inzira uri kujyamo igera i Roma. So ibi bintu byose uzabicamo uzabimenya. So rero ntubitesha agaciro, ahubwo byigeho kandi bigire icyo bizakumarira mu gihe uzitegura kuba watangira kubaka urugo rwawe. Niba hari ikindi kitekerezo ufite wanyandikira hasi muri comment, ntiwibagirwe kuma thumbs up, ikindi sharing iyi video kugira ngo ifashe abantu bose bashaka kuba bakeneye kumva iyi nama. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.